noneho ariko ikindi kintu kijya kibaho nubwo kidakunda kubaho ni ukugira ubwoba bwo gukora imibonano mpuzabitsina, sexual phobia. Ugasanga ufite ubwoba bukomeye cyane, banakubwira bati urakora imibonano ukumva ibyo bintu ntabwo bibaho, nta nubwo bishoboka, cyangwa se kukubwira ngo igitsina cy'umugabo kiraza kwinjira, ukibaza se kinjira hehe, kirajyamo gute? Ndagusuhuje cyane, ndakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, ngo uhaye ikaze muri video y'uyu munsi. Wakoze cyane kuza kuyireba, warakoze cyane cyane gukanda subscribe, ni iby'agaciro kuri njyewe. Hanyuma wowe utarayikanda, nizere ko iyi video ijya kurangira wakanze subscribe. Gukanda subscribe nta kindi kintu na kimwe bigusaba, nta kindi kintu na kimwe bigutwara, ariko ni byiza cyane kuko bituma umenya video zasohotse kuri iyi channel, hanyuma ukamenya izo uza kureba n'izo utaza kureba, hanyuma nanjye bikamfasha cano ikagenda yimuka iva ku rwego rumwe yimukira ku rundi. Urakoze cyane kujya gukanda subscribe, hanyuma gusharinga n'abandi, gukora comment, gukanda like, ni ibintu byiza cyane biramfasha. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bibazo abagore usanga bahuriraho ku bijyanye no gutera akabariro. Abagore bafite ibibazo bahuriraho, mugore ibibazo ngiye kuvuga, niba hari kimwe kijya kikubaho wihangayika ngo wende gupfa ngo usange, cyangwa se wibaze ko ari wowe bibaho wenyine, kubivuga biraza kukwereka ko burya hari abandi bagore mu bihuje. Ariko kuba hari abandi bagore mu bihuje ntabwo bivuga ko ugomba kwicarira ugaterera agati mu ryinyo, ahubwo menya ko ari ibibazo bibaho kandi bizwi, bityo ukaba ushobora kujya kureba muganga akabigufashamo. Muri iki gihe cyaguma mu rugo, birumvikana ntabwo aricyo cyihutirwa kujya kuba wareba muganga ku bibazo ibi n'ibi, bishobora no kukugora kubona urupapuro rw'inzira rituma ugenda kujya kwa muganga. Ariko nanone mu bihe bisanzwe, cyane cyane bizagaruka vuba, COVID-19 twayinesheje, ntibizakoze kuba wajya kureba muganga usanzwe ufite kimwe muri ibi bibazo, kuko akugira inama nyinshi, hanyuma kikaba gishobora kuba cyakemuka, cyangwa se ukamenya uko ubana nacyo wowe n'umugabo wawe. Ikibazo cya mbere abagore benshi bakunda guhuza mu bijyanye no gutera akabariro ni ukumva udashaka gukora imibonano. Kumva udashaka gukora imibonano rero, kumva nta bushake ufite, ni ikibazo kikunda kubaho ku bagore benshi. Niba bikubaho ntabwo ari wowe wenyine. Aho bikunda guturuka rero ni ku misemburo ihindagurika. Murabizi yuko byonyine ku kwezi k'umugore imisemburo ihindagurika. Uko byatangiye, uko ukwezi bigeze mu kwezi hagati mu burumbuke, ndetse burumbuke bumaze kurangira utegereje kongera gusubira mu mihango, biba bitandukanye. Iryo hindagurika ry'imisemburo rero naryo rigira uruhare mu kuba wakumva utafite ubushake. Ariko iyo udafite ubushake bureka kuza gakeya mu kwezi runaka bukazongera bukagaruka, ibyo nta kibazo biba bifite. Ntabwo ari kimwe no kutagira ubushake buri gihe, kandi ugasanga ari ibintu bihoraho, ugasanga kubikora ni nko gupfa kubikora wihata. Hari imiti ushobora kuba ufata y'indwara runaka, cyane cyane za zindi ziri kronike, cyangwa se za ndwara umuntu abana nazo, bishobora kuba byagutera kutagira ubushake, cyangwa se ya miti yo kuboneza urubyaro. Hari ukuba wumva ufite stress mu mutwe, ibintu biguhangayikishije, cyangwa se akazi kenshi, cyangwa se ibintu bikugoye. Hari ukuba wumva wifitemo agahinda, byaba ari kubera ibyo ubana nabyo mu rugo, wenda kumva utumvikana n'umugabo wawe, cyangwa se ibindi bibazo bitandukanye ushobora kuba ufite. Gutwita nabyo muri bya bintu bituma imisemburo ihindagurika, cyangwa se no ukaba wumva ubuze n'ubushake gusa, umunaniro, ubuzima busanzwe, urubyaro, kuba ufite akabebe gahora karira, karara karira ijoro ryose, karira amanywa yose, cyangwa se witaho cyane wumva werekejeho ubwonko bwawe, ibi byose biri mu bintu bishobora gutuma utagira ubushake. Icyo cyari icya mbere abagore bakunda guhurizaho. Icya kabiri ni ukunanirwa kuzanishwa ubushake bwo gukora imibonano noneho ku mubiri w'inyuma, ni ukuvuga ngo imyanya myibarukiro yawe ntigire ubushake ngo bugaragare, umuntu abubone, cyangwa se umugabo abashe gukora icyo gikorwa mu buryo bworoshye, kubera ko umubiri wawe w'inyuma, imyanya myibarukiro yawe, igitsina cyawe kitazanye ubushake. Aha ngaha rero nabyo bituruka ku bintu byinshi bitandukanye. Icya mbere ni ukuba nta bubobere ufite, cyangwa se bukaba ari buke cyane ku buryo budahagije kugira ngo iki gikorwa kibashe kugenda neza, cyane cyane iyo uri mu mico y'abantu bashaka ubwo bubobere, y'abantu bashaka yuko umugore azana ubwo bubobere atari muri bya bihugu, ahubwo bavuga bati ni bubobere buhari mushaka ibyo kubirwanya. Ibyo bihugu birahari bimwe na bimwe byo muri Afurika bitandukanye, urugero mu bihugu bimwe bya Afurika nka za Zimbabwe, za Zambia, haramuko y'abantu ushobora gusanga bo bavuga bati ahubwo abagore bashyiremo ibintu bituma ubwo bubobere bugenda. Ariko ubundi muri rusange uretse iyo mico itandukanye yihariye, ubundi ububobere buba bukenewe. Iyo bwabaye buke cyane rero bituma ubushake busa naho butaza butemera.
umuhangayiko ku buhangayitse byaba ari wowe ku giti cyawe byaba biterwa n'umugabo wawe byaba bituruka muri famiye byaba bituruka hehe umuhangayiko nawe ushobora kubitera kudategurwa bihagije ni ikintu nagarutseho ndavuga ngo ni intwari ikomeye yo kugira ngo umugabo atuma umugore we yizihirwa muri iki gikorwa igihe utateguye bihagije nabyo bishobora kuba intandaro hanyuma itembera ry'amaraso nubwo kenshi rirebwa cyane ku bagabo kuko ryo rigira uruhare rukomeye cyane itembera ry'amaraso ritagenze neza iriya mitsi ikikije igitsina gabo ntabwo yahaguruka idahagurutse ntabwo habaho kugira ubushake cyangwa se gushyukwa cyangwa se guhagarara ku gitsina gabo kugira ngo habashe kubaho gukora imibonano ariko no ku bagore naho nuko uko hagenda hagatembera y'amaraso niko hagira bwa bushyuhe ubushyuhe bugatuma haza bwa bubere bugatuma ibintu bigenda neza cya gitsina gore nacyo kikongera ubunini kikongera volume kikazana gukwiduka bityo ibintu byose bikagenda neza. Hanyuma ikintu cya gatatu abagore bakunda guhurizaho mu bibazo byo gutera akabariro ni ikibazo kijyanye no kunanirwa kugeza ibyishimo ku ndunduro cyangwa se kunanirwa kurangiza mu yandi magambo. Aha ngaha rero nabyo biterwa n'ibintu byinshi bitandukanye ariko bimwe muri byo hari akamenyero gakeye. Nibyo koko twagiye tubigarukaho muri video zitandukanye uko umugore agenda amenyera ibijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina niko arushaho kubasha kwirekura no kuba yageza ibyishimo bye ku ndunduro kurusha wa mugore cyangwa se wa mukobwa ugitangira kubyiga. Kuba bifitemo ubumenyi buke yatazi ko ibyo bigomba kubaho cyangwa atazi ko agomba kwirekura cyangwa atazi ko ibiki n'ibiki ibyo nabyo bishobora kuba intandaro. Kwiyumvamo amakosa wenda ukaba wumva yuko niba uri umukobwa ubikoze uri gukora icyaha uri gukora iby'umuco utemera ushobora gutwita ushobora kugira gute ugasanga nyine urimo kwiyumvisha ibintu byinshi cyane bishobora kukubaho bishobora kugutesha umutwe kuko ni ibintu wakagombye gukora wisanzuye wumva ubishaka kandi wumva ko ari igihe cyabyo. Kutabasha kwirekura bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye kuba ufite agahinda k'impamvu zitandukanye waragize ibibazo mu bihe byahise birimo nko gufatwa ku ngufu cyangwa se kuba umugabo mu gihe ukoranye imibonano utamushaka cyangwa se utamukunda cyangwa se ari kubiguhatira nubwo yaba ari uwo mwashakanye ariko ugasanga muri iyo minsi ari kubiguhatira ibyo nabyo biri mu bintu bishobora kukugiraho ingaruka zo gutuma unanirwa kugeza ibyishimo ku ndunduro mu gihe cyo gukora iki gikorwa. Hanyuma ikintu cya kane ari nacyo cya nyuma ndi buvugeho uyu munsi hari n'ibindi ariko ibyo bine nibyo natekereje kuvugaho uyu munsi abagore bakunda guhurizaho mu bibazo bahura nabyo mu gutera akabariro ni ukubabara mu gihe cyo gutera akabariro ni ukubabara mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi nabyo bizanwa n'ibintu byinshi cyane ariko reka nkomoze kuri endometriosis. Endometriosis ni ikibazo umugore ashobora kugira ndetse gishobora no kuba cyamutera ubugumba cyangwa se kutabasha kubyara hahandi igihe cyo kujya mu mihango bya bindi byiremarema bikazaturukamo amaraso bigasohoka byirema ahandi hantu hatari mu mura wenda nk'inyuma y'udusabo tw'intangangore n'ahandi hatandukanye noneho igihe cy'imihango cyagera ntibibone aho bisohokera. Ibyo rero niyo cyo kibazo cyitwa endometriosis. Iyo ugifite rero ibyo bintu byagiye byitekera ahandi hantu hatandukanye bitabashije gusohoka bishobora gutuma mu gihe cyo gutera akabariro wumva ubabara. Hari nanone ibibyimba byo mu mura hari biba bitagize icyo bitwaye ariko hari n'ibiba ari ibibyimba bifite icyo bitwaye nabyo bikaba bishobora kuba byatuma ubabara mu gihe cyo gutera akabariro. Hari ukumagara ikibazo twita vaginitis kumagara mu gitsina ugasanga umuntu ntagira ububobere habe namba arumagara byembye niyo wamutegura bihagije bimeze gute ariko ugasanga ntacyo bishobora kugeraho. Hari ububobere budahari ugasanga ntajya bugira ububobere cyangwa se ububobere arabugira ariko ntabwo yateguwe nyine kugira ngo bwa bubobere buboneke nabwo hari igihe bishobora gutera kuba yakora imibonano akababara. Hari ukuba afite ibikomere yakomeretse kubera impamvu zitandukanye niba afite indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ziri gutuma hakomereka haza udusebe niyo twari cyane cyane tutagaragara cyangwa se niba amaze igihe gito yakorewe nka wenda abazwe hariya hasi kubera impamvu runaka haba kubyara cyangwa se ikindi hakaba hatarakira neza bihagije cyangwa se haratinze gukira nabyo bishobora gutuma agira ububabare muri iki gikorwa. Nanone igitsina gifunganye cyane kitabasha kwirekura cyangwa se kuzana ya elasticite aribyo twita vaginismus nabyo bishobora kuba ikindi kibazo gikomeye gishobora gutuma ugira ububabare. Hanyuma hakaba ikibazo cy'iyo mikaya ikikije iriya nda ibyara cyangwa se n'uriya mwenge winjira imbere itabasha nyine kugira iyo elasticite. Noneho ariko ikindi kintu kijya kibaho nubwo kidakunda kubaho ni ukugira ubwoba
bwo gukora imibonano mpuzabitsina, sexual phobia, ugasanga ufite ubwoba bukomeye cyane, banakubwira bati urakora imibonano kumva ibyo bintu ntabwo bibaho na nubwo bishoboka, cyangwa se kukubwira ngo igitsina cy'umugabo kiraza kwinjira, ukibaza se kinjira hehe, kirajyamo gute? Ubwo bwoba rero bwo gukora imibonano nabwo bushobora gutuma igihe utangiye kubikora ubabara cyane. Birumvikana abahanga mu buzima bw'imyororokere, igihe cyose ubasanze ufite kimwe muri ibi bibazo, barakuganiriza kugira ngo barebe icyabiteye kimwe muri bimaze kuvuga cyangwa se byinshi muri bimaze kuvuga, noneho bakamenya uko bakuganiriza cyangwa se bakamenya icyo bakubwira gukora, cyangwa se bakareba niba ari imiti ugenewe cyangwa se niba ari ikindi. Niba rero biba ku mugore wawe wikumva ko ari we bibaho wenyine, nari natangiye video mvuga ngo ni ibintu abagore benshi bakunda guhuriraho by'ibibazo bakunda guhuriraho mu gihe cyo gutera akabariro, wikumva ko ari we wenyine rero, ahubwo umusutene umufashe, hanyuma mwegere umuntu umuganga ubishoboye abagire inama z'icyo gukora kugira ngo bibashe kuba byagenda neza kuko n'abandi bigenda neza. Ndagushimiye cyane cyane wowe wakanze subscribe ubwo iyi video yari irimo, wowe wamaze kuyikanda kera uhurugaruka ukareba ukongera ukagaruka, ntacyo navuga cyane ni yawe. Imana iguhe umugisha. Wowe rero ukanda like, usharinga n'abandi, ushyiraho comment, ni kuri mwese mwese ndabakunda cyane, murakoze naho muri video itaha.